ko turi buyitsinde byoroshye ni match yari igoye ni match twahuye n'ikibuga cya kigoye ni match Musanze twaratsinzwe ariko n'umunyezamu wacu navuga ko yabaye man of the match urebye ama saves yakoze urebye ibintu byose yadufashije ni match yari tugoye bitewa hanini na factory y'ikibuga kuri inshuro turi bukije ku kibuga cyiza aho rwose hari umuntu ugeze kuvuga ngo ntago wakwihisha ngo mu murima w'ubunyobwa ntago Sunrise ifite ubuhungiro biragoye ko yagira ubuhungiro umutoza wayo ni inshuti yanjye simwifuriza kubura akazi ariko nakabura kubera reyo gihanga ndo mpira kabisa nuko nguko bigenda ikipe ya Sunrise rero iraza guhura n'akazi katoroshye kuri Kigali PL Stadium umujinyi ifite tukubye gatatu kuko kubanga yatsinzwe matches ziheruka twe ntitunabimenyere burya Sunrise yo yanatsindwa ikanihangana igatsindwa nikurikira ariko twe gutsindwa nitubidijera ntitubyumva nitubyakira niyo mpamvu n'ubu ngubu twicaye hano ni ari bure message abantu bambwira ngo yamatsinda yanyuse kubera iki icyitwa matsinda twaratsinzwe mu gutsindwa abariyo ntibabidijera n'ubu baracyarakaye bavuga bati twakabye twaragiye mu matsinda rero tubigaragariza hano imbere mu gihugu izi nizo zigomba kubyishyura twaratsinzwe kuri Musanze ariko match ya Sunrise itandukanye hanyuma ngabo ku rundi ruhande hari team news amakuru ari imbere muri equipe abakinnyi abahari abadahari abarwaye situation zimeze gute kuri bamwe mu batubwire murakoze hari reka duhere kubadahari kubadahari ikipe ya Rayon Sports ibabajwe no kuba iri bukina uyu mukinnyi idafite Joachim Ojera umukinnyi wacu umwe mu beza kurusha abandi niba atari n'umwe mu beza kurusha abandi bari muri shampiyona muri rusange uyu mukinnyi yagize ikibazo cy'imvune muri match ya Etoile de l'Est ikibazo cy'imvune mu mpfundiko ajya kwivuza mujye mubibona no ku mugabane w'Uburayi hari igihe kigera bakavuga bati umukinnyi runaka yagize ikibazo cy'imvune yagiye kwivuriza iwabo ngibuka nyemfa na Arsenal njibu kwitwa Robin van Persie yavunikaga kenshi wajya kumva ngo yagiye mu Buholandi niko rero byagenze kuri Joachim Ojera yari yasimbukiye Kampala gatoya hanyuma imikoranire hagati y'ubuyobozi staff technique staff medical na management ya y'umukinnyi n'umukinnyi ku giti cye bahitamo ko kugira ngo abameze neza a recovering ko buriya Ojera yari yadukiniye matches zose kuva ku munsi wa mbere ya pre-season yego akina matches yose adasimburwa yeah. kuri inshuro rero hari igihe mu biro gera ukananirwa bahisemo ko twamureka akivuza neza akaruhuka neza ku wa mbere agasubukura imyitozo na bagenzi be ku buryo niba ari match ya police bazaduha hagati mu kimwe numva bivugwa ntago turayibonera official statement niba ari match ya APR azakina muri weekend azaba ari tayari jana kwishana niyo mukinyi tudafite undi udahari ni Aimable Nsabimana yagize ikibazo cy'imvune yo kwino yagize aka fracture bamushyira akamuka gaplatre ga protege no ku buryo ribanza rigakira neza uyu nawe ntago aratangira imyitozo ariko bari bamwakira uko cy'ibyumwe bibiri ahantu twakinnye ka BI nangize ngo ntago apira yangiye kwiheba ariko niba ari ka BI ko nzi gutakazi oya mbangerageza ndabonye ahantu ndabonye ahantu akina na mbonyi ndavuga ni rwose ukoza gasha mbonyi ansinze bene kuri bibiri ubwo nangiye kuvuga ko nawe ntabwo araboneka bari bamwakira uko cy'ibyumwe bibiri bizashira ku wa mbere naho azatangira imyitozo wa mbere abandi bose barahari turishimira kuba twagaruye Serumogo Ali twarasufiye cyane kutamugira Musanze iyo turimo dukinisha rutayizamu nka SN tuba dukeneye ama crosses ntabwo yarahari ngo ayamuhe hanyuma yaragarutse nawe mugenzi w'umusimbura Junior Didier nawe yaragarutse yarwaye abakinnyi nta kibazo na kimwe ngubu bafite yewe uwitwa Muhire Kevin afite ibyangombwa byose ijana ku ijana uyu munsi Nyamirambo abaribaze tuwahurire tuwe tureba no bagize umupira tubanza tujye kuri Joachim Ojera yarakize se urumva yari yagiye arwaye twabonye hari aka video k'umukecuru uri kumumasa bamwe batuye nguyu rwose ni dawa atarimo aramuhereza imiti kugira ngo azagarike ya APR bati biriya ni ukubeshya nta bintu byo kwivuza byari birimo yari yaravunitse iki ese yarakize yari yagize imvune ya miscre yo mu mpfundiko bayivuza rero massage Joachim Ojera ni umuprofesiyoneri wakinnye muri Libya wakinnye wagiye Burayi wakinnye muri Uganda igihe kinini w'umukinnyi w'ikipe y'igihugu azi abaswanyere n'abaswanyeze bazi kubikora neza urumva
azi azi abantu babikora neza afite umuntu azi wa mukorera ibintu byo bikagenda neza yarakize yarakize rwose ubukuru uyu wa mbere aratangira imyitozo n'abagenzi be icyo tutashatse nuko umuntu rashinga muri match adafite tease yagomba ko yaratangira imyitozo kwa gatatu baravuga bati nyuma y'ibyo biganiro byabaye hagati impande zose baravuga bati banza uruhuke utuze utangire imyitozo n'abandi kuwa mbere dutegura match ya pe ako ntago bavuze kuri Youssef kandi abantu haravuga ibintu byinshi position ya Youssef bimeze bitera hagaritswe Youssef Rabelia hari ibihano biri interne nari bujye mu mpamvu yahanwe nari bujye mu bintu byinshi ariko byararangiye akorana imyitozo n'abagenzi be ni selection y'umutoza umutoza ni utahisemo ku umukoresha ntabwo ari mu bakinyi bari bukoreshwa uyu munsi ariko yagarutse muri groupe rwose no ku munsi weje nagiye mu myitozo yarahari uko aho yakwa kane myitozo yo kwa kane yarahari ariko nta kindi kibazo gihari ni selection gusa ko nubundi the end of the time turatoranya abanyamahanga batandatu ubu twongiye mu umunyezamu Simon yagaragaje ubwego rwo hejuru bityo rero hagomba kuba competition umuntu ujya mu kibuga agomba kuba bikwiriye that's good yes hanyuma rero kwinjira biteye gute uyu munsi ibiciro bihagaze gute na amafaranga makeye ashoboka kuri Rayon Sport ni 3000 ubwo ni handi kuri side yegereye tapis rouge handi bita kwa Seburengo handi bita kwa Kanyamire kwa Kanyamire buriya ni hari kuri za Baoba ya side yegereye vestiaire liquide twikiriye aho ngaho hose ni 3000 muri ahatwikiriye ni amafaranga 5000 muri VIP ni amafaranga 10000 muri VIP ni amafaranga 20000 ngaho hari match mufitanye na APR kuri 2029 nubwo itari yaba ariyo muri kubara kuko abantu bari match mwe kwinda ariko uko biri kose abantu batangiye kugenda gira ibintu bayivugaho ndabisanisha rero n'icyo umutoza haravuga bati Rayon Sports vuba ha irahayeringa umutoza uzatoza kuri APR cyangwa sazaza rebe iyo match APR ibyo burazaba yabonetse icyo gushaka umutoza kigeze he ese wa hari amakuru ufite kugiye yatangirira akazi murakoze Rayon Sports igomba gushaka umutoza dufite n'umutoza w'agateganyo ntabwo yadutoza sezo yose hari cy'amategeko ateganya ariko ntabwo turi no kugitutu cyo kumushaka uyu munsi cyangwa ejo umutoza dufite Mohamed Ward tumufitiye icyizere arimo aradutoza neza nta kibazo na kimwe gihari abakinnyi baramwishimiye ni umuntu wakinnye umupira byo ku rwego rwo hejuru yakinnye ibikombe bya Afurika 2 ari kapiteni wa Mauritania ni umuntu wo ku rwego rwo hejuru mu bijyanye no kubana neza n'abakinnyi kandi nicyo kibanze dukeneye ariko kuko tugomba gushaka umutoza abayobozi barimo barabikoraho turirinda kurashinga no kujya ku gitutu utaza n'udakwiriye ejo mukongera mukagirana ibibazo bityo ntabwo ndi bukubwire ngo ni ku itariki zingahe ni kuwa kangahe azaza araza vuba ariko si ndi buprecise igihe mu bantu ijana barenga bavuga basabye hari amazina twagiye dusibura hano mu rugo rw'imikino niba ubuyobozi bubikwemerera nawe wamfasha ukatubwira havuzwemo Kamumalo Patrick Osems havuzwe mu mutoza Steven wegeze gutozaho ekipe ya Simba Sport Club na Zafar Rabat havuzwe mu hari ingingo ko ushobora kugaruka muri Rayon Sport Sven van de Broek nawe bamushyizemo hanaza n'amakuru avuga ko Rayon Sport yabaye clear ivuga ko umutoza agomba guhembwa $4000 by'idolari agahabwa inzu agahabwa imodoka agahabwa prime $8000 by'amadolari mu gihe yatwara shampiyona yabajyana mu matsinda ya Champions League agahabwa $30,000 mwajya muri confederation akabaha $20,000 agahabwa $20,000 n'ibindi ni byinshi ibyo byose byagiye bivugwa dufashe utubwire muri ayo mazina byibura tuvuze niyo utavuga ngo ni hari byibura muri ayo mazina hararimo kuri shortlist ariko sindi buyavuge byarangiye no kuvuga ngo muri ayo mazina uvuze hari abarimo basabye hari n'abandi none bafite n'amazina manini no kurushayo basabye akazi ko gutoza Rayon Sport ariko sindi buyajye mu madetaye Okay. Situation ya rwatubyaye ibivuga ko mu kwambera ari bugende. Abariyo baribaza bimeze bitare offre mwabonye zimusaba. Urakoze cyane kumbaza n'iki kibazo. Let me make this clear. Abdul rwatubyaye ni umukinnyi w'ikipe y'igihugu kuva mu 2015. Amaze imyaka 8 ari umukinnyi muri equipe A y'u Rwanda. Ni umukinnyi yakinye MLS imwe muri champions ikomeye ubu ngubu irimo ba Messi. Wakinye ku mugabane w'Uburayi. Buri transfer window arafite ikipe imwifuza. Buri gihe rwose biba bihari. Ariko biganiro birakomeje mu kimfite amasezerano na Rayon Sports yazageze mu kwa gatandatu mwaka utaha ibiganiro nayo bayikipa mwifuza birakomeje nibikunda muzumva yagiye natwe ibyo tumwifuriza ntabwo turi gereza ntabwo ari ikipe ifunga abantu ariko turanamwikeneye kapiteni wacu twishimira dukunda
turamuna mukeneye mu giye bitakunda aragona na Rayon Sports akibazo abantu bazize imongenye rabatse agiye bya bimeze bitere yo hari imyanya yabifite muri ya Madison 33 yemewe ku buryo yabona uburyo bwo kumusimbuza Rayon Sports yatanze urutonde rw'abakinnyi 26 twongeye ho muhire Kevin ubwo asigaye abakinnyi batatu hasigaye imyanya itatu bwo dufite abakinnyi 27 ku buryo mu kwambere nta shiti nta kabuza tuzongeramo abakinnyi batatu birumvikana ko dufite umwanya uhagije wo gutoranya ngo twongere monde tubigenze gute nabonye igihe uyu musore Museki yitwaraga neza umusore w'umunyarwanda ukavuga ati na mitima arahari ni fiacre bavuze ati na mitima arahari ati mwaza mukareba n'abandi hano Rayon Sports hari abandi bakinnyi bafite ama offre bari kuvugwa bashobora kuvamo yego ariko si byiza kubigarukaho kubiganiraho dufite abakinnyi barenga batanu batandatu bafite ama offre muri Afrika muri Asia no ku mugabane w'Uburayi barimo n'abamazina bangaba tugendera abangaba ibishyitsi muri Rayon Sports ariko mu gihe deals zabo zitaraca murabizi ko bahitamo gupi protection ntihagire umuntu ubivugaho cyane ntabwo bazasohokera rimwe bose bifuza ko twagira abo dusigara na twagira nabo dutandukana nabo mu buryo butwinjiriza amafaranga the end of the term nayo turayakenera ariko birimo biraba well managed dusoza ngabo ntabwo babibateye Luvumbu izo offre zirahari Ojera zirahari rwatubyaye zirahari we nafatabo nabandi tutavuze mu gihe mu kwambera aba bakinnyi baba bagiye nemere ko niyo myanya itatu mufite ari mushaka muri koro batatu musimbuza abo bandi nta mpungenge mufite ko ibyo muvuga ko mwifuza kongera gutwara kimwe mu bikomere kinyarwanda mu Rwanda kugira ngo mushake uburyo mwajya mu matsinda byakumwa mu nkokora no gutakaza abakinnyi b'ibishyitsi mukaba mukoreye amafaranga ariko ntimubashe kubona uburyo mwakwitwara neza imbere mu gihugu ugasanga n'umwaka utaha ntimubashe gusohoka abo bakinnyi turabakeneye cyane twifuza kugumana nabo kugera sezirangiye turabyifuza cyane ko n'abakinnyi beza ariko baramutse se batandukanye na ekipi bakaduha nk'ibihumbi 800 by'amadolari tugahita tugura ababarenze ntibyashoboka ibyo byashoboka dufite imyanya nyine nkuko nabikubwiraga Rayon Sports ifite experience ivuga ko hari sezi bwe iri ishobora kuba ariyo sezo twagizemo success ikomeye kurusha izindi mu mateka ya Rayon Sports bitewe n'uburyo twitwaye ku ruhando rwa Afurika iyo sezo twatakajemo Caleb Tshabalala Bakame Muhire Kevin Yannick Mukunzi na Abdul Rwatubyaye bagendera muri sezi imwe hagati ukajya wumva ngo umwe yagiye muri Ethiopia undi yagiye muri iki undi yagiye baragenda bose icyo gihe bita bitanga umwanya kuri bagenzi babo Rayon Sports nta kibazo na kimwe cy'abakinnyi ibifite iyo iri hagati muri sezo nk'uko nguko kandi birakorwa neza mu buryo bwa technique kuko ntabwo twe nk'ubuyobozi twafata imyanzuro ya technique hari uburyo abatoza bazavugana n'ubuyobozi bigakorwa neza rwose ubwo cyane ngabo ubwo kutugushimire ubwo tuze guhorera kuri stadium kandi